Чем бы раз это видел? Давай, Amakuru y'ishyaka ry'imodoka ari mu bwoko bwa Dodo yari yambaye RAC 558 yamenyekanye ku isaha y'isasaba ushyira saa 8 z'amanywa ibera mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge ku isoko rya Nyarugenge. Bamwe mu baturage twaganiriye batangarije BTN TV ko iyi modoka yaba yatwitswe n'amashitani ngo dore ahiriye mu muhanda irimo iragenda ba nyirayo bakayivamo bakigendera iyo yigashyika kwanguka igaturika. Nkuko bamwe mu baturage twaganiriye babitangaza Siwavuga ngo yahishwe niki ntago afa kubimenya. Yino modoka yaturutse higiriya irimo itangiye gucuma. Nano itangiye gucuma badamu baramubwira ati se nkuko imodoka yange iri gucuma. Bigeze nyuma arakomeza araza ageze hano imbere avamo aya amazi ayisukama ayinyweshamo amazi yasukama amazi. Amaze gusukama amazi nono araza. Ageze hano imodoka iratangira imbwa yatangiye gufatwa n'umuriro gake gake. Ubwo agerageza kuyizimya bari kubara gukoresha ya powder puder. Bigeze nyuma biranga imbwa yisizamuka nono iranga cyane. Yarabize kuko yahise avamo amaze kuvamo arangije bakuramo ipine bakuramo utwo byari bibi byose. Nuko bigeze imana wahagara aha ngaha yitegereza na barabireba nyine arangije. Nk'uko umuntu abayeho arumirwa mbese. Nsanze byahiye yarangije gusa. Birakongoka yose, urabona ko nta kintu cyasigaye. Kugira ngo ubeho bari barimo bagenda bashaka parikingi. Ngeze hariya nyine irahagarara. Itangira gucumba. Bavamo. Cyayiteye ishobora wenda kuba ari nk'amazi yari yashizemo. Imodoka ibuze amazi iracumba kenshi. Nanone hari n'igihe nta kintu kitagira garanti. Asanga n'imodoka yari ishaje se mu kimwe. Ariko inkongi yonyine nuko byagenze kugira imodoka ishye habanje kubaho nyine gucumba kuko niyo kizimyamwoto yabone bihagerera kare iba iyo modoka yajimijwe bitarangira nyine ino modoka uyu muntu yarimo arashaka parikingi avamo ariko nyine ko kundi ubona imodoka itangiye gushya we avasiye nk'uvuyemo noneho baravuga ati nyine abantu batangire bazimye havamo hano ngaho abantu bacuruza zino bino fire extinguisher atangira kuzimya biranga so nyine abandi bari baraho bafata amavideo actually wenda ngewe ibintu by'imodoka ntabwo bizi gusa buriya abantu benshi tubwo bavuga ngo ni amazi abandi ngo reshya nyine ni ibintu biba byapanzwe ko biri bube nyine bikaba nta hantu hamwe byaturutse bamuntu bavuze uzatwika abanyabyaha bro imodoka iratse ngiye kubona ngo ni imodoka iratse itangire hari imbere kwa shoferi umushoferi ava mu bafata igikapu bagiye kuyikanika imodoka iratse koko hamwe n'umuntu wese asigaye wumva ufite ubwoba. Kuri iki kibazo kwagerageje kuvugisha uwari utwaye iyi modokari ntiyagize icyo atangariza itangazamakuru ndetse n'uwo bari bari kumwe muri iyi modoka nawe ntiyagize icyo ashaka kudutangariza ahubwo bahise bikubura barigendera. Ubwo twavaga muri uyu muhanda umanuka ujya ku isoko rya Nyarugenge iyi modokari yari ikiri mu muhanda itegereje imodokari yo kuza kuyikuramo kugira ngo inzira ibe yakongera kuba nyabagendwa dore ko umuhanda wari ufunze iminota igera kuri 45 nta modokari n'imwe yemere kuba yanyuramo kubera ko iyi modokari yari yahiriye mu muhanda hagati. Ngendi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda i Kigali. Safari ni umuturage utuye mu karere ka Rusizi mu murenge wa Nyakarenge mu kagari ka Karangiro mu mudugudu wa Kimbogo avuga ko yaje guhura n'ikibazo cy'uko inzu yaje kumugwira akemererwa amabati n'akarere ka Rusizi aya mabati akaba yaroherejwe ku murenge wa Nyakarenzo umurenge wa Nyakarenzo ufatanyije n'akagari ka Karangiro bakaza kumuhereza amabati y'inkura kuri ubu ngubu bakaba ari kunyagirwa n'imvura ngo bitewe n'uko amabati bamuhaye ava uyu muturage we n'umuryango we umva uko bigarukaho kibazo cyanjye yewe inzu yari yaranguyeho niho njya ku kagari njya ku murenge njya ku karere ku murenge barayanyimye kandi bayahaye abandi ari ndi nari ndi ku rutonde rwa mbere hanyuma bayahaye abandi njye barayanyima noneho ngiye ku karere kwibariza bampa amabati mashyashya
bayohereza ku kagari, kagari bambashaje n'ubundi nyagirwa ama batarava kandi ndiyakwiriye no kunzu ngubu ni hema nashizeho. Urumva ko nta kindi kibazo mfite rwose kandi inzu yari yaranguyeho rwose ni ubu ngubu n'ifoto ndayifite yerekana ukuntu yari yaraguye. Kandi bahamagara gitifu w'akagari arabyemera ati umusaza yari ari ku rutonde rwo kubakirwa, nuko gusa hari undi ubabaje ngo bari bahereze amabati ariko ayanjye ntabwo yarashaje n'ubundi ni kimwe n'ubundi na nyakatsi n'ubundi ariho njya sekandarafu. Yewe ikibazo dufite leta y'ubumwe bw'abanyarwanda twemereye ko igomba kuduhereza inkunga y'amabati, noneho rero nyine bituka ku bayobozi nyine baduhereza amabati ashaje, ubuyobozi bwo hasi bwaduhaye amabati ashaje kubera kuko n'abantu bazamuka kuko twe duturanye uruhande rw'umuhanda abantu bazamuka nabo bajya bayareba bikabatangaza. Nyine imbogamizi dufite nuko turaryama tukanyagirwa kuko n'ubundi zimeze nk'inkura nk'iz'umuntu yasakaza wese. Ubwo rero aho ngaho tugira imbogamizi, ngiwe ku rwange ruhande hari n'ubwo twigeze mpura n'umuyobozi w'akagari Sedo w'akagari namubwira nti ariko kukitwe mwadufashe nk'abakongomani konzi kuko umubyeyi wacu yadutekerejeho ko yaduhereza inkunga kuki mudusimbuza abandi bakayabona twe ntituyabone. Baduhaye amakuru atobaguritse y'imvura iguye rwose arava na ni ibintu bigaragarira buri muntu wese utambuka arareba. Icyifuzo cy'uyu muryango wa Safari basaba ubuyobozi ko bwagira icyo bwakora bakareka kunyagirwa n'imvura, bakavuga ko ibi bakorewe byo guhabwa amabati y'inkura ari ukubashinyagurira kubera ko inzu yabo babagamo yari yamaze kubagwaho, bakavuga ko bafashijwe bakaba bahabwa amabati mazima byaba byiza kurutaho. Ni ubuvugizi nashaka nuko bampereza amabati atava ngo nyagirwe umutura Rwanda. None se ngenza nzatura ahantu ndi mba mu ruhando nyagirwa n'umuryango wanjye ntajya nibara ko ndi umunyarwanda koko ndi bari bayanyemereye. Yewe icyifuzo cyanjye ni uko nyine mwankorera ubuvugizi mukatubwirira nyine uwo mubyeyi wacu kuko bamwe babatekerezaho twe ntibadutekerezeho, yadutekerejeho ariko nyine byabaye ikibazo. Kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'akagari ka Karangiro Nzamwita Ukuze Dativa atangariza BTN TV ko iki kibazo cy'uyu muturage koko bakizi bamuhaye amabati y'inkura, ariko ngo iki kibazo ngo bakomeje kugitekereza ngo n'amabati arindwi yasigaye ngo bagiye kuyashakisha bakayamuhereza vuba na bwangu. Turakizi ariko amabati yayo kuba ari inkura ntabwo bivuga yuko ava n'amabati akarere kamuhaye kayamuha ari ingura kuko ariko ari amabati akomeye. Tekereza ko ikibazo cyaba gihari ari uko ariko amabati atakwiriye inzu akaba abura nk'amabati hagati y'atandatu n'arindwi, kandi nacyo umurenge urakizi twagikoreye ubuvugizi aho azazira bazayamuha, ariko mu by'ukuri ntabwo nemera ngo nako uko ndahagenda ntabwo inzu iva. Amabati yari ingura koko ariko ni amabati akomeye yahawe n'umuyobozi w'akarere ungirije umva aravuye ku karere kandi ari uvuye kuyasaba barayamuha. Yagiye ku karere asanga ariyo mabati ahari kandi yarabaye kurushaho icyo gihe barayamuha, kandi mbona yarakemuye ikibazo cye n'ubwo kitararangira neza. Abura nayo twarayasabye nabo arabizi ko tuyasaba kandi ko n'umurenge ubikurikirana uzayamuha. Arindwi asigaye wa umurenge birimo ndabonetse n'ejo n'ejo bundi bayamuha, ariko nawe ubwe arabizi uko bikurikirana cumva ko nta banga bifite kuba tubikurikirana barabizi. Nubwo ubuyobozi bw'akagari buvuga ko uyu muturage yahawe amabati y'inkura koko, uyu muturage avuga ko amabati yemerewe ari amabati mashyashya atari amabati y'inkura bakwiye kuzindi nzu z'abandi baturage, ibi ngibi akaba bifata nko kuba amabati yiwe yarariganyijwe. Aha kandi iyi mvura iguye uyu musaza Safari afata abana be akabagondera akazu k'amashitingi hanze kugira ngo be gukomeza kunyagirwa n'imvura, akaba ari naniko bararamo. Gusa ibi ntibituma arara aryamye, arara acungiye abana be umutekano kubera ko abashidikanya inyamaswa zaza zikabarya. Ni mu gihe ntihagira igikorwa kuri iki kibazo cy'uyu muturage Safari akaba yahabwa amabati yemerewe mashyashya agakurwaho izi nkura, tuzabibatangariza mu makuru yacu ataha. Nge ndi Imanishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, mu karere ka Rusizi mu burengerazuba bw'u Rwanda.